nemera yuko abashiya cyangwa se abansaru cyangwa se abandi bose utundi tsiko twose ari abayisilamu nimba nemera ko ari abayisilamu nta cyambuza kubegera nkabaganiriza si inyamaswa si intare si umwicanye si iki umuntu nge ndamutinya iki ndakubye ndo umusiki itabashiya nageramo nkinjira numbwira ngo umushiya ni mubi nzakubaza si ni mubi gute utsonera ububi bwawe ninda ngiza nkubaze ngo ubwo bubi bwabo ubusomaye simvuze yuko njyewe ndi umushiya nuramukubyinjiyemo ukagira icyo uvuga bati ah wabaye umushiya bya bindi mushiya mushiya kuko rya zina riranzwe ryo ryanzwe muri sosiyete abantu mu mitima y'abahajemo kwanga abantu runaka ukabanga ukumva ko ari abantu babi abantu babi mube bamwe musurane muba bavandimwe ibi by'amateka by'abasahaba nibikatatanya abayisilamu ngo bitume bamwe bakura abandi mu idini nama ntagiye nkusuhuza nshuti mukunzi ukurikira umunsi ku wundi Icyizere TV aho uherereye hose ngira nti amahoro y'Imana umugisha wayo ugusesekareho kandi aho uherereye hose uhahe uronke nge rero nk'ibisanzwe wagezeho ikiganiro ni Ustaz Bikorimana Buhrera uyu munsi rero dufite umutumirwa udasanzwe n'ubwa mbere yagaragaye imbere ya kamera zacu hari impamvu twamutumyeho uraza kuyimenya ntucikwe ntiwibagirwe nanone gukora subscribe share and comment ibiganiro byacu ni ingenzi tukibitereka kuri channel bizajya bihita bikugeraho twakire rero muri studio umutumirwa Ust.Arafaati wenda mbere yuko tuza kuganira byinshi araza no kubibwira ababwire byinshi abantu batamuziho aho kugira ngo tumumenye hari aho byaturutse hari aho twamusanze hari ibyo yakoraga n'ibyo akora ubu byose arabinyuramo muri presentation hanyuma dukomeze tuganira bwana Arafaati umeze neza alhamdulillah urakomeye alhamdulillah tutangiye tugusuhuza assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ndabona umeze neza nta kibazo ufite alhamdulillah urakomeye yatrashimana twatangiye rero wenda wibwira abakurikira Icyizere TV tugakomeza tunaganira ku ngingo nyamukuru yatumye tuguhamagara na murakoze cyane ngiye nkuko wayivuze nitwa Arafaati Hassan nkaba ntuye Nyamirambo niho ntuye akazi nkora ndi ustazi Qur'an wigisha Qur'an ndakeka hari n'indi mirimo nkora ku ruhande ntakwiye kuba navuga iranga y'ubuzima busanzwe bwa buri munsi hanyuma Arafaati ndabona icyo uri mu jene urasa neza nk'umuntu ukiri muto ugira umugore bo iyo ngiyo ndi ni Urashatse alhamdulillah mashallah ufite n'abana mashallah bwana Arafaati rero uze kuvuga ureba muri mikoro muri kamera kugira ngo bigende neza mu minsi yashize itari myinshi twumvishe impaka Ustaz Arafaati umwarimu wa Qur'ani kwa Kadhafi niho abantu bakuzi ngira ngo wenda tuzakora n'ikindi kiganiro cyihariye ku bijyanye na Qur'ani yabaye umushiya yataye idini ubu nari niteze kuza wiyambariye agakote wiyambariye imbega bigaragara ko bavuga nti yataye idini nkumva ko ahubwo wabaye umukirisitu nje gukurikirana tewe ati n'umushiya ubundi ibyo bintu nibyo koko wabaye umushiya ntago ukiri muri gahunda y'idini dusanzwe tuzi nk'abayisilamu mu Rwanda na murakoze cyane mbere na mbere ndashimira Allah subhanahu wa ta'ala Allah we wa dushoboje kuba twaba abayisilamu Allah ragete alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna nahtadi lawla an hadana Allah turashimira Imana yo tuyobye kuba abayisilamu mu by'ukuri twari kuyoboka yo Allah taza kutiyobora kandi ndabyishimiye kuba ndi umuislamu raditu billahi rabba wa bil islami dinna wa bihamdi rasul nishimiye kuba
Allah ariwe murezi wanje muremye wanje kubana Islam ariyo dini yanje no kuwa Muhammadin ari ntumwa yanje nkurikira kubwo ibyo muvandimwe ibiganiro byaratambutse ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino mu byukuri hari aya munyezi mu subhanahu wa ta'ala aho Allah agira ati ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu atiye mwabemeye ni muzarirwa makuru atunguranye ya makuru mubona ko ara makuru akomeye cyane Allah agira ati ngo fatabayyanu muzabanze mushishoze muzabanze mukore mushishoze musesengure mushyire mu bwenge sibyo antusibu qama bi jahalatin fatusbih ala ma faltu na admin Allah ratujina mbere yuko yumaze kumva makuru runaka y'umuntu ko yanakuzaniye inkuru kira cyo ushishoze kuko ushobora kugwa mu makosa ibyo rero ndabihuza ni jambo ry'umukuru w'igihugu yagerageje namu rubyiruko yarabati yemwe rubyiruko mwebye ntago mbabujije kuba mwakumva imbuga nkoranyambaga ibiberaho byose ntago nayo babuza mufite uburenganzira bwo kumva ibyo mushaka ariko ibyo byose numara kumva ibyo byose mujye mubanze mushishoze yani mushyire mu bwenge se ibi bintu turimo kumva imbuga nkoranyambaga zitangaza ni ibiki ushyira mu bwenge bwawe niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yaduha ibwenge aduhereza no kuba ubwenge bwacu twabasha gukora iki kuba wakora ikintu bita kugereranya kubayinisha to compare yani gukomparinga ikintu runaka kwese ibintu numvisha hangaha nibi ngibi ese nabigereranya gute nabihuza gute aho rero niho usanga umuyisilamu iyo yinjiye muri iyo gahunda kandi tugoruke kuri gahunda y'idini usanga umuyisilamu benshi bavuga ati abashiya n'abakafiri abashiya n'abashirikina abashiya ntibemera Qur'an abashiya n'abantu yani baje barwanya ubuyisilamu ibyo ngibyo rero ni nk'aya magambo umuntu yumva kuri za social media byatandukanye bigatuma umuntu avuga ati se aba bantu bavugaho gutya ese niki nakora kugira ngo mbamenye none byimbitse abashiya n'abantu ki iyo niyo gahunda rero yatumye ngewe inkora ubwo bucukumbuzi bati ibintu bavugaho niki ari byo ninjiramo kugira ngo menye ya magambo numva nahuza na aya munyezi mungu na za mpandura z'umukuru w'igihugu babatereka cungune kire mu bwenge numve koko ibintu bavugaho se niba rukuri ubwo ariko Rwanda Arafaati ntago ngiyewe uransubiza uru mushiya uru musuni uru mwansaro ubu uhagaze ha dusubiza icyo kibazo udaciye ku ruhande uvuga uti ngiyewe ndi mu nduyu hanyuma wenda nyumugaruke kuri ubwo bushakashatsi ari gutubwira aho uhagaze na nkuko natangiye mbikubwira nge ndi umuyisilamu yego ndiki ndi umuyisilamu icyo cyo nicyo natangiye nkubwira yuko ndi umuyisilamu kandi nkaba nkurikira Qur'ani na Sunna z'umwami Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uko niko nagusubiza ubwo ntago uri we eh ntabyo by'ubushiya ntago uri umushiya ntago ndi umushiya none uru rujijo niba utari umushiya uru rujijo rwateye izi mpaka zavehe okay je nasubiza mu bintu bibiri yego hari imbuga ndiho zigiye zitandukanye muri zo mbuga ndiho harimo imbuga za bamwe mu bayisilamu dutsiko tugiye dutandukanye za madhehebu zitandukanye hari ibiganiro mpaka dukora bigiye bitandukanye bya madhehebu abashiya abanusaru abaibavi abaki noneho iyo grupe ndimo njye nyirimo nk'umuntu uhuza amagambo y'abantu umuhuza se wo musuni urayivuga wiki se wo mansaru ingingo urayivuga wiki nibyo ngo rero hari audio zimwe na zimwe muvandimwe bagenda bakura ku mbuga zigiye zitandukanye yarazifasha arayisakaza ahantu hose ahantu henshi agiye hatandukanye anashimangira yuko ngenda umushiya bitewe n'uburyo yawimvishije audio wenda ndaza kuzisobanura mu kindi kiganiro ko izo audio uvuze ukoze hasi nyibutsiwe bavuga ko harimo kudefanda cyane iyo wowe buriya hari ukuntu umuntu
umunyamakuru agiye guhuza ibiganiro gukumva bugamiya cyangwa umuntu uhagaze hagati bavuga mu Kinyarwanda ko iyo ucurubanza rw'abavandimwe urararama ariko we nturarama ahubwo ukajya ubogamira ahangahanga abantu baravuga bati Arafaati koko ni umushiya dore dushingiye kuri ibi dushingiye kuri bafite ibyo bashingiyeho wowe ubibona ute kuyobora ibyo biganiro si cyo kibazo cyateje ibyo byose ok nge icyo nagusubiza aho ngaho nuko urabona urugero ni urugero ngiye kugwa urabona nka arbitre umusifuzi ari mu kibuga ari gusifura match ari gusifura iki match ujya wumva nyuma ya match abafana batsinzwe komateri bashyiraho sifuzi yabogamye yagiye kurarwa handi reba hari sifu yagomba gusifura penalty urabona gutya na gutya ibyo rero amagambo y'abafana ntago uyaha agaciro kuko bo bafite uko bayibona bite n'uburyo bari bicaye mu kibuga bari na ko ku ruhande bari ba match uwo nk'umusifuzi icyo ukora niki icyo uko ubukora gahunda urebe uburyo umukino uragenda neza bo niyo mpamvu rero ni nkatwe ndakeka twese twashiye mu mashuri hari igihe mwarimu yazaga imbere akazana topic runaka akajyamo hagati akagira abanyeshuri mu gihe hariya n'abandi mu gihe hariya muganire kuri no topic aba bayemeze n'abanga bayihakane mbo mwarimu agatanga amanota abatsinze akabahereza amanota hari ukuntu rero mwarimu ajya akora strategy agasa nkaho abogamira kuri uru ruhande agira ngo yumve ikiruve muri bariya kugira ngo barusheho kuba bakungura abandi ibitekerezo ni niyo yanga rero nge na bwukubira ntabwo mbyemeye kubera ko kubogama muri izo gahunda numva sinzi uko bitwara ariko abantu ibyo ari byose bakurikiye ibiganiro uko bigenda ndetse bamwe bakavuga bati Arafaati ubwo bushobozi bwo kuyobora izo mpaka ntabwo afite icyo kivugaho iki ko n'ubundi n'ubwo bushobozi bahera ku bushobozi bw'ubushakashatsi wavuze uri mukora ko urwego uriho ubwo bushakashatsi n'ubujyamo uzayoma ko niko bavuga bakavuga ko nta bushobozi ufite bwo kuyobora n'izo mpaka ibyo bivugaho iki bo cyane ivuga abo ngaho burya burese agira uko abone ibintu nuko afata ibintu bijyanye nuko we ameze ntago nababuza kujya icyo bavuga ariko ndagira nkubwire neza yuko idini twese turi abayisilamu nyamara hari ibintu biri mu dini sibyo umuntu bitagombera kuvuga ati ngo uwo nta bishobozi bifite ibyo ni ibihe amateka histori amateka se ni ngombwa ngo ujye kurira indege ngo ujye kwiga ariya amateka ukuntu ameze histori amateka ni amateka none ubwo bajya kwiga bagira iki abafata fakulte yo kwiga amateka bagira iki kuki batayasoma kuri interineti ngo birangire cyangwa bayasome mu bitabo birangire kuki bafata umwanya bakajya kwicara imbere y'abaprofeseri bakiga ayo mateka wowe ukaba umaje kutubwira uti bo ayo mateka ntabwo ari ngombwa kujya kwicara imbere ya profeseri ntabwo ari ngombwa kwiburira indege ubwo ntibavuga ko upfobeje cyangwa ngo wenda waba unyumvise nabi yego ntabwo mvuze ntabwo ari ngombwa ntabwo mpinze abantu bajya kwiga yego ntabwo mbaneze pe kwiga ni byiza pe sibyo n'ikiri cya kabiri uribuka hari imvugo igira iti kuna alima aho mutalima aho mustamira ati ba umumenyi cyangwa ube mu bashakisha ubumenyi bw'ubumenyi cyangwa ube mu bumviriza iki abo bose bari mu dini w'isilamu sibyo wa wundi uri mustamir ashobora kugira fahamu irenze ya wa wundi wagiye gushakisha ubwo bumenyi fahamu ubwo ni ugusobanukirwa gusobanukirwa ubwo ni ukuvuga ati ibyo byiciro uko ari bitatu niba byemeye mu dini sibyo kuba uri mustamir cyangwa umutalim cyangwa se alim ibyo ngibyo rero ntago byakubuza kuba wagira icyo ubwira bagenzi bawe ku cyo wasobanukiwe wowe uri hehe abo aha rero icyiciro bitatu ngende mu cyiciro cya kabiri ikihe cyo gushakisha ubumenyi yego be ngende ndi talib ngenda cyari umunyeshuri
burya idini n'ubumenyi bwagutse ubumenyi ni inyanja ntago nakubwira ngo ugende umumenyi ndo umumenyi se gute kandi ubumenyi ari inyanja kandi iyo nyanja ushobora kujya mu kayogo nto iyo nyanja nuho yirangiza ibyo birashoboka so ubwo rero ibyo byishuro ko ari bitatu kuvuga ngo umuntu ngo yagize icyo avuga ngo nuko adafite fakirite ngo mu dini n'ikirunaka nge nahita mubwira hadithi n'umwe y'Imana balghani walau aya balghani inumwe y'Imana atanze uburenganzira ngereza ku bantu kabone niyo bari aya imwe ya Quran ese iyo hadithi umuntu arayipinga niba nsobanukiwe aya nkaza nkayikubwira wayipinga ngo nuko ngewe ntagiye kwiga kwanza ngo nuri indege ngugende ubwo wiyumvamo ubushobozi bwo kuyoboriza mpaka ubushobozi bwiyumvamo bwo kuyoboriza mpaka okay ntabwo mvuze ngo ubwo bushobozi ngo mbyiyumvamo ngira ngo urazi imbuga nkoranyambaga urazumva ushobora kuba admin wa groupe runaka ntabwo kuba uri admin kwavuga ati wowe turagutoye dushingiye kuri ibi n'ibi n'ibi hoya n'ibi n'ibijyaho gutyo gusa kuvuga ati ngo nge nayora izo mpaka birashoboka kuba naziyobora birashoboka kuba naziyobora kuko mfite idini mu burenganzira bwo kuba nakwinjira mu biganiro by'idini bye bitandukanye idini rawumereza hanyuma nkurikije zimwe muri audio zatambutse hari amagambo agenda agaruka kubijyanye n'ayo mateka wavugaga nagiye numva nibyo wagiye ubivugaho ubundi wowe uhagaze he muri ziriya mpaka uhagaze ubwo wambiriza umakiza rezo wumvishe wenda ngo yinjire mu somo mpaka zabo basuni nabo bashiya wowe uhagaze okay icyo nakubwira nuko mpagaze hagati magazi hagati nkuko nabikubye hagati y'ibiganiro nakubye sindumushi ariko nge ndi hagati ubwo nti wabuhagaze hamwe hanyerera ukazatanyuka oya bo wenda reka mvuge muri ziriya audio zimwe zagiye zitambuka hirya no hino hari audio imwe ivuga yuko ngo Abubakari ngo yateye kudeta ngo hari bona bitari benshi ba yagicika da abantu benshi cyane ari nabyo umuntu yese afata n'umwanzuro ati kane kabaye umushi yaba iki umushi tsomane kuri iyo audio muri ahli sunna wal jamaa muri ahli sunna wal jamaa ari n'icyo kibazo ari kumbaza ese abashana ba islam cyangwa nagara ba islam yabanze umbwire icyo aho uhagaze wowe banze umbwire no aha ngaha rero muri ahli sunna wal jamaa ariko ubwo ariko uri murati kibazo ntabwo mbere yo kugeraho banze umbwire wowe ahantu uhagaze uvuga uhagaze nihe ukurikije uko wayoboye ibyo biganiro ukurikije uburyo abantu baganira impaka bajya uhagaze he ntago wagaragariza abantu ahantu uhagaze kandi uri murayobora ibiganiro oya ubaka kanya nkuyoboye ibiganiro waje nk'umwisilamu nyine nk'uko wabivuze tubwire uti mpagaze hano njyewe mbona ibi biganiro ntabwo umaze igihe gito ubiyobora ababurana ari babiri umwe abayigize nka tubwira uti njyewe mpagaza yubaye impaka igihe kingana gutya nkurikije ibyo tuganira urambwira uti ubwo bushobozi bwo kuyobora izo mpaka ntibigombera abanyamashuri bigombera iki kubera ko uri admin wa groupe wumva iby'abantu bavuga ibitekerezo byaba n'aba by'uru ruhande n'uru ariko nkawe wowe uhagaze icyo kibusubizo na kiguha nyigitangira cyambye nakubwiye yuko ngewe ndi umuyisilamu ikindi nkubwira yuko ngewe nkurikira Quran na sunna z'umwe y'Imana Muhammad SAW aho ngaho iyo ukurikiye ibyo ngibyo ugahakana ubwo busuni ugahakana ubwo bushiya ugahakana ubwo ansaru n'iki byose aho ngaho utari umuyisilamu ariko hari amahame nanone hari amahame ngenderwaho mu idini y'ubuyisilamu abantu basigasira uzi yiyongera kuri ibyo ngibyo cyangwa akomoka aho ngaho habiri bavuze none se kugira ngo abo bansaru babeho n'abo bashiya babeho ibyo ari byose hari ibyo batari bujuje muri ibyo bibiri watanze bisaba ari ibyo nizo mpaka zizaba ari ngombwa
hagwa barazigiyemo ngo abantu baze kubona batarafata inyamara maratana. Sibyo? Urimo urashaka guca ku ruhande kandi igisubizo uragifite. Tubize ukuri. Nami kino nakubwira nuko burya kuba uri umuyisilamu ugahita ujya muri madhehebu runaka ahli sunna aljama cyangwa ukajya muri madhehebu wahabiya nkuko babyita bamwe. Ibyo ngibyo nakubaza ikibazo kigira kiti ese imvugo y'intumwa y'Imana ni he yatubwiye ko tugomba kuba abasuni cyangwa abashiya cyangwa abansara? Nanjye ibyo ni wowe nabibaza kuko nagutumije ngo nkubaze. Nawe winsobanurira abantu basobanukiwe. Igisubizo kiragira kiti intumwa y'Imana ntabwo yigeze ita nta hadisi ndimo. Hamwe intumwa y'Imana ivuga ko ngo kuntu ahal sunna wal jama muzabe ahal sunna na jama. Iyo hadisi ntayo. Ahubwo intumwa y'Imana yo yaje twigisha Islam mu baba Islam. Ikintu ngiye ndeberaho cya mbere ni uko ese intumwa y'Imana mu mizo ye ya nyuma niki yadusigiye tugomba kugenderaho? Yadusigiye Korani ndetse n'indi migenzo yiwe. Ibyo ngibyo ntibyaba bihagije? Ntabwo birahagije. Hanyuma kuki uri kumbaza kuki uri umusuni umushiya uri iki byose ibyo ngibyo bite? None se izo mpaka nyine zavuye ni uko ibyo bintu bihari. Ibintu bihari bikaba bishobora guteza ubuyobe abantu babivugaho na wa muntu abantu barebaga nk'itara n'iki bakumva ngo yabigiyemo kandi ibyo bintu biteza ubuyobe n'urujijo mu bantu babigiraho ikibazo. Okay, wenda ubwo buyobe wavuga nibwo umuntu yasobanura aho bantu icyo bavuga ni uko iyo winjiye mu mateka y'idini w'isilamu bavuga ko ugiye mu buyobe. Ndavuga amateka yabayeho nyuma intumwa y'Imana imaze gutabaruka. Sibyo? Nanjye nakoze icyo kigira kiti ese kwinjira mu mateka w'isilamu ukayiga ukiga imibereho y'abasohaba igihe babanye n'intumwa y'Imana babanye nayo bate amaze gutabaruka babayeho bate kwiga iryo somo ugiye mu buyobe ukora ubucukumbuzi ukora ubushakashatsi ubyiga? Iyo rero umuntu njye nkeka ko wacukumbura ibifite akamaro. Ifite akamaro aha ariko ibyo ubona bidafite akamaro hari umva wabireka ubona ko wazi ibyo ubwo ibidafite akamaro ni ibihe? Ubwo rero aho ngaho twaba twinjiye muri deba nyirizina itazarangira kuba ati ngo ibifite akamaro n'ibintu nta kamaro bifite. Niyo mpamvu rero ngo nakubwiye ngo Imana yaduhaye bwinshi. Imana yaduhaye iki? Burya ikintu cyose Imana iratuzi yaturemye. Umuntu aracukumbura akamenya. Sibyo? Kafata isiko rasulu yabayeho nibyo. Amateka Korani irabitubwira. Intumwa zabangiriza intumwa y'Imana zabayeho. Korani itubwira amateka. Ariko tukubwiye iki kinyejana turimo rasulu yabayeho. Ubu ngubu ntawe uriho. Sibyo? Ubu ntabwo akiriho. Uwo tugomba gukuraho amateka ya rasulu n'inyigisho za rasulu ninde? Ni abasigire b'icyo abasohaba. Sibyo? Niba twiga amateka y'intumwa y'Imana tukacukumbura neza kuva n'igisekuru cye ni kuki tutakwiga amateka bari abasohaba nabo ngo tubamenye ijana ku ijana uburyo batwayemo idini y'Imana uburyo bayobemo idini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sibyo? Mu gihe kimwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariho mu wasahaba hari indyarya zari zifite intego zo gusenya ubuyisilamu. Izo ndyarya rasulu ntabwo yazitangaje ahubwo yazibwiye umwe mu wasahaba nambwiye ati komeza ugire ibanga. Rasulu arinda apfa agenda izo ndyarya zitaramenyekana. Sibyo? Kandi izo ndyarya zateshaga intumwa y'Imana uretse ko rasulu we akiriho yabashaka kuresista izo ndyarya no kuba yazikumira mu buryo bw'ubutunga. Sibyo? Na Korani ikamufasha ariko rasulu aragiye izo ndyarya ziracyariho.
ese izo ndyarya akazi kako ntago karushijeho kuba umurego niba umuntu agomba kwinjira muri ayo mateka akayamenya agacukumbura Islam y'ukuri ko haje abantu bavuruga Islam barayivuruga ese Islam y'ukuri n'umwe Imana dusigiye ni iyi none ari kibazo none urwo rugendo watangiye ngo kuba umukemurampaka umushakashatsi kugira byinshi wiga kuri utwo dutsiko urwo rugendo ubonuzarurangiza amahoro okay bo kigaragara nuko nakubwiye ko ndi umunyeshuri ndiga kandi dini mu burenganzira bwo gukora ubushakashatsi idini mu burenganzira bwo kumva aya nkayitekerezaho sibyo yego afala tatabaruna sene mutekereza kuri Qur'an yego afala taqilu nta bwenge mufite afala tafakkaruna ntago mutekereza no kuko kuki imana iduha uburenganzira bwo gutekereza ku magambo yayo hanyuma wajya gucukumbura mu mateka ya Islam ukabona ko hari ikibazo ahangwa urumva nta kibazo kirimo umuntu nyine ubwo ushatse kuvuga ko umuntu agomba iga kuko ubumenyi mu dini w'Islam nakubwiye ko ubumenyi buragutse cyane kandi n'umwe Imana idutegeka gushakisha ubumenyi mushakisha ubumenyi iyo niyo nzira ndiho gushakisha ubumenyi kandi iyo nzira nizahagarara kuzageza ku munsi w'imperuka ubuse nk'umushakashatsi ujya unyaruka ukajya muri iyo misi y'iti y'abashiya mukaganira mukagira uburyo mukagira ibyo muhuza okay yewe nk'uko nakubwira aho ngaho jyewe nemera yuko abashiya cyangwa se abansaru cyangwa se abandi bose utundi dutsiko twose ari abayisilamu nimba nemera ko ari abayisilamu nta cyambuza kubegera nkabaganiriza nta cyambuza kujya mu misigiti yabo nkajya gusarirayo nta cyambuza kubasura tugasabana kuko nge nzi urwego nuko ari abayisilamu nawe ubafata nk'abayisilamu nawe ubafata nk'abayisilamu uko niko magazi mbafata nk'abayisilamu ubona imyitwarire yabo n'imyemerere n'imyizere koko ari byo abayisilamu okay icya mbere nakubwiye yuko ikintu kigira umuntu w'umwisilamu ni iki ni zira shahada ebyiri kwemera Allah kemera umwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam icyo nicyo kigura umwisilamu sibyo naye ibindi byose kwinjiramo indani niba wamaze kumenya ko kana kari umwisilamu tayari injiramo umubaze se kuba kuvugaho ibi nibi wowe ubidefanda gute baza asasara hari abayisilamu usanga baba bafite ubwoba ugasanga bo bya social media nkubwira abayisilamu abashiya ni gutya no gutya abashiya nini none yamara kukubwira uwo bw'abashiya akakubuza kujya kuganira na urumva umuntu ubusiga kuganira na sibyo kuki umuyisilamu wowe utafata urugendo ngo ugende wicaranye n'umushiya umuganirize sibyo umubazi ibazo ibintu bamuvugaho bibi sibyo ahubwo ugatinya kujya kumuvugisha ngo bari abantu ni babi urwo ni rwa rwango bakurura muri sosiyete usanga biri kubyara ibindi bintu bitari byiza none sarafa ngaho tubwire nk'ibintu bitanu by'ingenzi waganiriza umushiya ibyo bintu ubundi waba ubimuganiriza ugamije iki ibanze bitubwire hanyuma utubwire icyo wabugamije bo ikintu cya mbere umushiya ni umuntu wemera Qur'an abavuga ko batemera Qur'an bafite ibyo bashingiraho bindi sibyo akemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam akemera imvugo za rasul nzira arkanul islam inkingi z'ubuyisilamu bajimaka barafunga bakora hijab byose ahangaha ahubwo ni cyo kibazo ukiye kumbaza ngo ese abashiya wemera ko ari abayisilamu cyangwa ntabwo ari abayisilamu ari nacyo nahingiye kugusubiza wita usa nkaho urakibloka hari bamwe mu bayisilamu ahalisunna aljamaa bavuga yuko abashiya ari abayisilamu hakaba n'ikindi gice kivuga ko abashiya atari abayisilamu
Sio atari iki? Atari abayisilamu. Wowe ubona ari abayisilamu. Mbona ari abayisilamu hari byo nshingiyeho. Ushingira kuki? Naam, icyo nshingiraho rero. Ndashingira ku gihugu aho dukora kibla yacu dusari aricyo Saudi Arabia. Yego. Sio? Saudiya. Ifata abashyi yana bashanka abayisilamu. Ishingiye kuki? Nakoze ikyo zigira kiti ese ko babaha visa kujya gukora hija. Bene bakagenda nk'abashiya. Bo bakabaye iyo visa. Kandi bafite uburenganzira bwo kuba babakumira kuza muri icyo gikorwa cya ibada kukatara abayisilamu. Ariko babareze iyo visa. Kubigeze kubahagarika. Intumwa y'Imana Muhammad SAW ikimara gufata Makka no kuyibohoza. Hamanutse itegeko muri Qur'ani iribuza abatari abayisilamu kuza kuri ubutaka butagatifu. Ya ayuha alladhina amanu innama almushrikuna najis fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim hadha sijo yo aya barayizi niba bari abana tara abayisilamu kucyubahereza visa yo kuza gukora hija barayibaha kuko ari abayisilamu atari abayisilamu ntago bazibaha byo ntago bubahereza iyo nuzi iyo visa ariko rero Arafati ngira ngo urabizi politike n'umukino muremure. Bashobora kuba banazibaha ku mpamvu za politike. Barabuze uko babigenza. Nukira aho ngaho rero. Ariko urabizi neza ko abashiya babahagaritse batakijya gukora hijo. Ntabyo uzi. Kweli? Ntabwo barabahagaritse. Kuki wari uguza amakuru wenda ndo yafite? Ntabwo wenda tuza ufite uko wabicukumbuye neza. Gusa nkurikije ikiganiro tugiranye, bigaragara ko rwose sinzi icya kantu baguhaye. Ndabona barahindutse usigaye. Uraganira usa nk'ugaragaza ko bari abantu dukwiye kubafata nk'abayisilamu bagenzi bacu kandi imico yabo igaragaza ko abayisilamu niko bavuga urabatuganira bati imico yabo igaragaza ko uwisilamu bwabo ntabwo ukavuga ngo burahari nkakubaza nti buri he nawe ntusobanurire uzimavuga ngo burahari uwisilamu bwabo nuko njyewe ntari muri cya kigali kibwirwa makuru yo hejuru gutya. Cyake ndavuga ati ngo kanaka bameze gutya na gutya bagasamira hejuru. Nge nango nsamira hejuru. Nge icyo nakoze ni iki? Naraseseye. Ndagenda mbaza nyirubwite. Ibi bavuga gutya na gutya na gutya bimeze bite? Sibyo? Ibisubizo yampaye nyirizina. Nibyo byanyeretse yuko ari umwisilamu. Ariko babandi bari ku ruhande babwirwa amagambo bakayabwirwa gutyo bameze nka abandi president bavuga yuko ari abantu bagendera mu Kigali basabira ibintu hejuru sibyo nge ntago nsabira ibintu hejuru ngere niba bakubwiye ko bambiye ko kanaka no umuntu meze gutya na gutya nge ndamwegera kuko ntago mutinye si inyamaswa si intare si umwicanye si iki umuntu nge ndamutinye iki ndakubwiye ndo umusigi tabashiya nageramo nkinjira nyinjira no kuri mimba ari nkabaza she gutya imbona nkubona so ari kigeke none ibi bintu ntibizagutandukanya n'icuti zawe bikagusa nk'ibigushyize muri mukato cyangwa murambarigo okay wenda ibyo uzigira bo izo mungigizo zirahari kubera yuko gutya nabikubwiye uretse afite uko afata ibintu afite uko ajyana ibintu n'ahandi y'umuntu yani na muntu ugira yani uburabanze ntago washimisha bose nta ndwara kaza bose abanyumva nabwira inama yuko niba bakubwiye ngo bari abantu nibabi wibisamira hejuru ngo uyifate gutyo uko biri no kora ubucukumbuzi bwawe sibyo ahoro ngiye n'umagaze izo ngaruka zatangiye kukubaho oke ntazo abantu basa nkabo bakwishisha bagushyira muri andarigo oke abo bantu rero mbo bakora uko babyumva bayifata uko babyumva gusangiye cyo mabwira nuko ndagaya babandi hari umwe muri mwe wavuze ngo uramuntu ntago ari umuyisilamu ntakaganire n'abayisilamu iyo ntago ari imvugo y'umuntu w'umuyisilamu kandi w'umunyarwanda umuntu akagwereza kato akavuga ati hariya uramu ni mukamuganiriza nyine ni bya ni ya makuru y'ibihuha biza mu mitwe y'abantu
njye naguye ingero mfite ingero nyinshi cyane ukereka wenda twinjire mu rugero rwa politike ne uramunogeye cya Habyarimana FPR mu mushyamba iyo ngiyo uzijya bajyaga batangariza abanyarwanda ati bari abantu niba bininyenzi bafite n'imirizo abaturage bakumva ayo magambo noneho baje gutangazwa n'uburyo babantu FPR yaje kubuhoza igihugu babonore kubafata neza abahunze bakabagarura ati muze bakabavura bakabigisha bati kumbe aba ni ba bantu bajya batubwira ko ari abantu babiri ko rero nge ntago mboneka muri cyo kidane n'ikigare gutyo sibyo numbwira ngo umushiya ni mubi nzakubaza si ni mubi gute utsonira ububi bwawe ninda ngiza nkubaze ngo ubwo bubi bwawe ubusomaye bya byanditse ubinyereke numara kunsonera byose nzakati koro singende kumushiya mwicaza ati dore gutya a na b kugeza kuri z sobanura uko niko umuntu agakwiye kubaho okay sasa Arafaati uri kugana ku musozo ndagira ngo noneho ubwira abayisilamu bitege iki nyuma y'izi mpaka makazi rahara ariko bitege iki kuri Arafaati wabaye umwarimu wa Qur'an bitege iki bo icyo natangariza abayisilamu nuko bakwiye kujijuka kujijuka bagafunguka umutwe bakamenya idini yabo bakamenya idini yabo ukuri ko kuyimenya nkuko Ali ibn Abi Talib yaravuze ngo hari abantu basanze Ali ibn Abi Talib baramubaza bati yewe Ali ibn Abi Talib wowe ari wowe na Aisha ninde uri mukuri ko tubona uzukunda yari yamusubije yarabasubije ngo mwebwe mugende mushakisha ukuri uko kuri kuba ari ukuri koko nimurangiza musaba Imana ibayobore muri uko kuri arabihora barigendera umvije amagambo ari mu bugenge mugende mushakisha ukuri uko kuri kuba ari ukuri nyirizina nimurangiza musaba Imana ibayobore muri uko kuri ntago babwira ati ninge uri mukuri nihayisha uri mukuri cyangwa se Aisha ari mu kinyoma ngende mukuri oya nicyo nanjye nabwira abayisilamu rero bigidini yabo bareka amagambo y'ibihuha bareka amagambo y'ibihuha ubwo se nuzu kwambira ngo subhanallah nge niyo message naheza abanyarwanda cyangwa se abayisilamu yuko bari kubonebye ubunebwe bwo kwigidini yabo bareke no gufata amagambo y'ibihuha ku ruhande batafitiye gihamya ahubwo bo binjire bacukumbure bamenye simvuze yuko ngewe ndi umushiya nuramukubyinjiyemo ukagira icyo uvuga bati ah wabaye umushiya bya bindi mushiya mushiyemo kuko rya zina riranzwe ryo ryanzwe muri societe abantu mu mitima y'abahajemo kwanga abantu runaka ukabanga ukumva ko ari abantu babi ibyo nago ryo byavuyemo genocide abantu bakicana abantu baricanye muri genocide ati barabantu nibabi abantu kishami bibihuha nk'ibyo ngibyo nyega ku rwango atari urwango rwo guterana ingumi Allahu akbar okereka ngo uhurugye mu bihugu by'abarabu wallahi bashya baricwa bakabatema imitwe hari nafatwa nigeze kumva ngo mushiya kumwica ubu ni thawabu n'inyamaswa ubwo se iyo ndwara abantu rwoye hakurikiriye tuzemera ko na igomba no kuza n'umuntu wo mu Rwanda koko ni kuri abize genda gakega kibise buhoro buhoro ugasanga cyavuze ikintu kinini urwango arafa ubundi ruturuka kuki mba ibyo nakubwiye bituruka ku bantu utange n'umuti mbone ku mateka abasohaba y'intumwa y'Imana amateka intumwa y'Imana imaze gutabaruka hari ibintu byabaye mu basohaba niho bituruka ntavuga ahangaha none amateka barwanya bakicana n'iki byose bona rafa amateka atuma abantu bangana bakicana ayo mateka twayaretse mbo kuyareka nibwo bwa bugwari ndimo ndavuga bwa bunebwe bwo kutige dini none nituye yiga ko azana ibibazo hari jambo Umar ibn Khattab yavuze akibara gutora Abubakar
Reba ku kamera ku mushya w'ubuyobozi. Umar yaravuze ati ngo inna bayata ababakari kanat falta. Umva iryo jambo. Ari naho ndi kugarisha ku musozo. Ngo ishyirwaho ry'ubuyobozi bwa Abubakari byaje bitunguranye. Kanat falta. Uretse uko Nyagasani yadukijije adukinga ibigeragezo by'iryo torwa. Omar rakomeza agira ati wa man aada bimithli hadha faqtuluhu. Urumva ngo uzongera gukora ibintu nk'ibi ngibi byabaye itorwa rya Abubakari faqtuluhu iryo jambo ntago narivuga rirugoma mu cyarwo sibyo urumva iryo jambo Omar yakoresheje gufaqtuluhu ariko se ayo mateka kuvuga gutyo ayo magambo ko idini ifite ibintu byica abantu bagakwiye kwiga bagasobanukirwa bikabagira akamara kandi bidateje urujijo n'impaka n'urwango ayo mateka kukima abantu baguma kuyagarukaho ntibayarekure ngo bikwe mu bitabashyingurwe abantu bajye bayasoma bigendera kukimu yatsimbararaho cyane kandi muzi kwazana ibibazo ari niyo mpamvu nkubwira rero ayo mateka uragutsinjiye mu kayiga cyangwa se abantu bakayasoma bakayasobanukirwa hamwe bicaye hamwe ntabwo urwo rwango rwaza hagati yabo kandi arirwo ruza ahubwo impamvu ruza nuko hari hukumu ivuga ngo ntimukingire amateka abasohaba sibyo kubyinjiramo ngo ni fitina kubyiga ukabisoma ni iki ni fitina mu bireke niba ubujije abantu gusoma ayo mateka abasohaba sibyo warangiza ukabona abayiga ko ari bo bagomba kuba abanza ati barani babi barabaye kwinjira amateka niba ni mu mubirinde mu bagendere kure hangana ikibazo ariko intumwa y'Imana ngira ngo mu bitabo bimwe tugenda dusoma arahivuga ngo abasahaba banje nibavugwa ho ibitari byiza muzifate none intumwa y'Imana yakubwiye ngo ifate wowe ahubugiye kutifata no gucukumbura no kureba ibintu byinshi uvugamije iki urumva utagamije gusenya oke ngiyewe rero reka ngusozerizaho ngo nkubwira yuko ngiye ku ruhande rwanjye yego sintuka abasohaka yego nta nubwo ntuka abadamu y'intumwa y'Imana kandi utangiye kuvuga ko bavuze kudeta nyine ibyo ndemo kukubwira ngiye sintuka abasohaka sintuka abadamu y'intumwa y'Imana yego nta nubwo mbacira urubanza bwo kuzajya mu muriro kuko ntari mwenyezi mungu Allah niwe mucamanza wa mbere n'uwa nyuma sibyo kuba ibyo ngibyo nkubwiye uruhande magaze kuba umuntu yavuga ngo Abubakari ateye kudeta Ali wandi ryo jambo hari abo ryababaje benshi ndanabasaba n'imbabazi bambabarire aho byababaje nabo byarakaje mu mbabarire pe iryo ni ijambo munakoresha ariko nababwira yuko ntago ari ijambo rya gukura mu dini w'Isilamu nkuko bamwe babikoze sibyo guhakana ubuyobozi bwa Abubakari nyuma y'intumwa y'Imana ntago ikora mu dini w'Isilamu wallahi thumma dorengi Qur'an ntago ikora mu dini w'Isilamu abantu bahise bagira tura ntago ari umwisilamu kuko ahakanye ubuyobozi bwa Abubakari aho ngaho ni majahili ngenda bita ko ari kwari majahili nabaza ikibazo kigira giti se mu nkingi z'ubuyisilamu arkanul islam wa arkanul iman niye hari rukun ivuga yuko no kwemera ubuyobozi bwa Abubakari ari rukun min arkanul islam naho wallahi ntabwo Imana izambaza ku munsi w'imperuka ngo kuki wahakanye ubuyobozi bwa Abubakari ngo jya mu muriro abantu muri komantere baze kutwandikira kuri icyo kintu uvuze baze kudusobanurira batubwire uko babyumva bwana Arafaati reka tugane ku musozo gira icyo uvuga usoza kuri izi mpaka zigenda zicurengera mu gusoza rero nuko ndabwira abayisilamu kuba bamwe kutabiba urwango hagati yabo bakumva ko niba hari ikibazo cyabonetse mu bayisilamu begerane bicare baganire impaka zubaka umuntu ntagafata ikintu ngo kigume mu mutima we agifate kwa kundi ukuntu bakimubwiye kuko cya kintu kizagenda gikura kibyimbe
kibi ikintu kinini cyane ariko nufatura inzira ukajya kuganiza mugenzi wawe mukaganira cya kintu zari mura kizimya ku mutima wawe cyane niyo nama nabwira babe mube bamwe musurane muwa bavandimwe ibi by'amateka by'abasahaba nibikatatanya abayisilamu ngo bitume bamwe bakura abandi mu idini nama ubwo rero ndumva twasoreza hangaha burya ngo nyiri maso yerekwa bike ibindi akirorera ubwo mu biganiro cyangwa ikiganiro utambukije abantu bafite uko bari bubyakire bafite ukuri bari buvanemo ndumva nagushimira kuba wemeye kuganira natwe ugize ikindi kintu kiri ku mutima wumva uzasangiza abantu ni karibu hano wazanye ukatwumva nanone tukaganira namwe murakoze cyane kuba mumaye umwanya wo kuganira namwe kandi Allah wongerere ibyiza yego iki ni Icyizere TV subscribe share and comment kugira ngo ibiganiro byacu byiza bigumye bibagereho nakagaruka cyacu.